Amahoro y'Imana abe ku bakunzi ba Sano TV, icyo tubifuriza tunabifuriza ubuzima bwiza nk'uko n'ubundi intego yacu ikiganiro cyacu ari ukugira ngo Abanyarwanda bagire ubuzima bwiza binyuze mu bitekerezo, binyuze mu guhindura imyumvire runaka itari myiza. Abanyarwanda twese tukagira igihugu giteye imbere, u Rwanda uteye imbere, icyo ni cyo twifuriza Abanyarwanda. Iyi ni Sano TV rero, turagusaba gukora subscribe, turagusaba gukora comment, ibitekerezo byanyu tuba tubikeneye, ukore like, sharing abandi, ukanda kuri share, kugira ngo n'abandi batabashije kucyumva bacyumve. Rero buri munsi tugira ingingo runaka tuganiraho. Uyu munsi tukaba tuganira ku ngingo igira iti gukosha byabaye ubucuruzi, inkwano gukosha byabaye ubucuruzi. Iki nicyo kintu ushaka ko tuganiraho uyu munsi. Abantu benshi barabizi, hari ababyinuba ngo hari abo byabujije gushaka, abasore benshi agatekereza inkwano yakumva ari ibintu biremereye akajya mu murenge akamutwara nijoro bikarangira, kubera ko yumva ko inkwano barimo kumwaka cyangwa se bakeneye iwabo yamuremereye, akazabona ubwo bushobozi kuzabona bikazatuma atarongora agafata uwo mwanzuro. Ngira ngo duhereye mu muco nyarwanda, ubukwe ni ikintu gikomeye cyane, ni umuhango wahozeho muri gakondo yacu, kandi murabizi ngo agahugu katagira umuco rwose burya kaba karangiye. Burya igihugu kigomba kurangwa n'umuco runaka, kabaza ati umuco wo mu Rwanda n'uyu n'uyu. Niyo mpamvu twagahaye ikintu cyitwa ubukwe agaciro, kuko biri mu muco wacu. Ubyirengagiza wese burya uba urimo kwica umuco nyarwanda, kandi n'igihugu cyacu urimo kukica, kubera ko hari ikintu urimo gukuramo kandi cyakagombye kuba kirimo. Ariko icyo nshaka kuvuga ntabwo ari ku muco cyane, ahubwo ndashaka kuvuga ku batuma abantu uwo muco batawukurikiza. Kubera icyo abasore barimo kugorwa, ikintu cyitwa inkwano, inkwano ikaba ikibazo, inkwano ikaba ikibazo. Wabaza umuntu kutarongora akageza imyaka 40 atese, uragira ngo biroroshye ku mukobwa w'iki gihe? Kikaba ikibazo cyane. Ubundi intego y'inkwano bwari uburyo bwo gushimira umubyeyi w'umukobwa ko yareze, umukobwa akava iwabo akajyanwa ku musore, ariko agatanga ishimwe byo gushimira ababyeyi yuko bamureze, bakamuha umuco mwiza, bakamuha uburere bwiza, bikatuma umushima. Ariko nanone ntibibe ikiguzi, ntago ari ikiguzi, biratandukanye. Ugiye kugura umuntu kuva mu bwana bwe, ibyamugiyeho, ibiryo yariye, amashuri yize, byaguhenda cyane. Niyo mpamvu bitakabaye ikiguzi. Niyo mpamvu imiryango yafataga ikajya gusaba, bakaganira, turakosha izi nka, izi n'izi, bitewe n'ubushobozi umuryango ufite wagiye gusaba. Ariko ntabwo byakabaye kubuza amahirwe umukobwa wawe gushyingirwa ku muntu yakunze, kubera ko wumva ko imibare itarimo guhura. Aho byabereye amafaranga noneho
umuntu asigaye yabivunja mu mafaranga ki, bigahita biba imari, umukobwa akaba asa nk'ugurishwa. Ukumva ko uzavugurura inzu yawe kubera umukobwa, ariko ntago ariko byagakwiriye, ntago ari byo, ntago ari cyo umuco wacu tubwira. Nago umukobwa wawe wakamubonye ngo umubonemo amafaranga uzabona, ngo umubonemo amafaranga uzavuguruza inzu yawe, ngo umubonemo amafaranga uzaguramo isambu, oya, uzagura business yawe, oya. Burya ahubwo umukobwa wawe wakagize ahubwo ibyo umushyiraho, kuko ugiye kumushyigikira, ukamushyigikira mu rugo rwe, na urugo rwe rugakomera nk'uko urwawe rwakomeye, urugo rwe rugatera imbere. None se reka twibaze, ayo mafaranga umusore agiye kuyashaka ayaguhereze, izo nka wamuciye icumi aziguhereze, yikokore asigare no mu myenda myinshi kugira ngo abashe gukosha, kuko uwo mukobwa uko byagenda kose umukobwa wawe nawe ingaruka zizamugeraho. Ntabwo uzaba uhemukiye wa musore. Hari abantu babikora bakumva ko ngize amahirwe mbonye aya mafaranga, ariko umukobwa wawe azagira inzara imurye, urugo rutangire ruzemo amakimbirane, kandi byose byaturutse kuri wowe wumva ko hari icyo wamukuramo. Inzara nimurya azagaruka iwawe aze kugusaba. Nabura ikintu runaka mu rugo rwe, amakimbirane azaza. Ubukene butera amakimbirane, bizatangira kuza. Kubera iki? Kubera wowe waragiye ubakosha inkwano nyinshi. Umusore aragenda arya imyenda, umusore aragenda agira ikibazo runaka cy'ubukene, we urimo urarengera inyungu zawe, ariko wibagiwe ko umwana wawe ugiye kumushyingira. Reka inkwano ntabwo turi buyikureho, ariko kibe ikimenyetso cyo gushimira kuruta uko cyaba ikiguzi. Kugushimira, burya umuntu agushimira uko abyumva, ntago byakabaye kumva ko bibaye umutwaro uvuga ati nuza kumushimira utazanye miliyoni ntuzirirwa uza. Ntago ishimwe ari uko rimera. Umuntu ni ishimwe yatekereje akavuga ati nkurikije ubushobozi mfite, nkurikije ibyo uriya muntu yakoze, rega buriya nta musore buriya na miliyoni icumi, miliyoni makumyabiri wazikwa, ariko bitewe nawe n'icyo ufite. Ariko se umuntu nta nubwo yinjiza ibihumbi ijana ku kwezi, ugiye kumukosha miliyoni eshanu, miliyoni eshatu, miliyoni ebyiri, nta nubwo ubwe yinjiza ibihumbi ijana ku kwezi, dufate wenda ni nabyo yinjiza, ariko ayo mafaranga urimo kumuca miliyoni ebyiri azayakorera mu myaka ingahe? Tujye tuba abanyakuri, tube inyangamugayo, tureke gushaka kungukira mu bana bacu. Jyewe sinumva umuntu ufata umwana we agashaka kumwungukiramo. Urimo uramuhemukira urugo agiyemo, ni rwo rwavuyemo ya mafaranga. Aha avuye ya madeni niwe uzajya kujya kuyishyura. Ukajya kubona umuntu arimo ararira ngo ashyingiye umwana, kandi urimo wamuhemukiye kubera ya nkwano watse. Tugomba rero kubitekerezaho, tujya tubyigaho neza, tukabinoza neza, ariko ntiduhemukire abana bacu. Birababaje muri iki gihe, kandi ejo uragenda ugaca inkwano nini, ukaremerera abana, warangiza ejo bakamutwara nta n'icyo baguhaye. Kagaya mukobwa wanjye yabaye ikirara, mukobwa wanjye yigize iki, yigize igishegabo, yagiye rwose yaransebeje. Kandi byose byatewe nawe, ibyo yakubwiraga dufite ubushobozi ubu n'ubu,
iwabo umusore barashaka kuzakwaya ngaya, barashaka gukwaya inka zingana gutya kuko nibwo bushobozi bafite. Wowe ukabyanga, ndashaka miliyoni eshanu. Bizarangira yose uyabuze, bizarangira nta na kimwe ubonye kubera ko washatse kugira ngo umwukemo. Ejo nibyo navugaga, ubukene buzagira, agenda arwane na wa mugabo we kwishyura imyenda, bitangire bibe ikibazo. Wowe wigaramiye iwawe muri ya nzu nziza, ese umwana wawe icyo umukoreye ni cyiza? Twese tubyibaze, tujye twibaza nk'Abanyarwanda, tutekereze. Wowe urimo urarya neza, ubayeho neza, umwana wawe ibyo dukora byose ko dukorera abana, ibyo twirukaho ko dukorera abana badukomokaho, kugira ngo bazabe abantu bazima, bazabe abantu bateye imbere, bazabe abantu bafite ibifatika. Ariko warangiza ukajya kubikura mu bana. Erega ujye wumva ko na wa musore ari umwana wawe. Ntiwumve ko umukobwa wawe ari na wa muntu ushyingiye burya yabaye umwana wawe. Abantu bakabira icyuya, icyuya kubera inkwano. Ubukwe bugahagarara kubera inkwano. Hari aho njya numva rwose ati nawe ubwe n'ubukwe bwamunaniye, ati banciye inkwano ya miliyoni eshatu n'ubukwe bwamunaniye. Uramubaza kuri konti ugasanga nta n'ibihumbi magana atanu afite, ariko ngo miliyoni eshatu. Ibyo bintu koko, uwo muco wavuye hehe mu Banyarwanda ko tutabaye ibisambo kera, basogokuru ko batabaye ibisambo? Ubwo busambo twabukuye, byo kumva ko twakama ibimasa tugaka. Uzi gukama ikimasa kidafite n'amata? Niko twabyita. Warangiza ejo wenda bamara no kubona ubushobozi, kandi byari byarabagoye, ejo warangiza mumfashe bana banjye. Ariko babaye abana bawe ari uko babonye ubushobozi, igihe bari bagukeneye yuko wabadohorera ku nkwano, icyo gihe byarakunaniye, ariko wibutse ko ari abana bawe. Hari abantu igihe iyo kigeze mu bibazo bakakureka ntibabone ko uri umwana, ariko iyo bimaze kugenda neza agahita aba umwana mu rugo, agasurwa cyane, agahamagarwa cyane, nuko nguko bagatangira bakakwitaho ko kuri umuntu wabo, erega uri umuntu muzima, uri inshuti nzima, kandi mu gihe yari agukeneye ntabwo wamubonaga nk'umwana. Mu gihe yari akeneye yuko ubafasha muri bwa bukwe, ukoroshya, ugashyiramo koroshya kugira ngo inkwano, ari kugakosha nk'umuntu ugurisha. Ntago umukobwa ari ibiti ishyamba twahinze tujya kugurisha tugatwika amakara cyangwa tukubaka amazu. Oya, ntago ari ikibanza cyangwa isambu ujya kugurisha hariya. Burya umukobwa wakamushyigikiye nawe, abantu batangira gushyiramo imibare, se buriya naduha miliyoni ebyiri ubukwe buzaba butakituvunnye. Uranga kuvunikira umukobwa wawe? Uranga kuvunikira abana bawe? Ngo uzavunikire nde? Tujye tuba abanyakuri. Uzajya kuvunikira uwo kwa kanaka uwawe yarakunaniye? Uzajya kugira imbabazi uwo kwa kanaka uwawe yarakunaniye? Babyeyi rwose, mugire umuco muzima, ukumva ko ari ugushyigikira abana kurusha uko icyo mwabakuramo, kurusha mwebwe inyungu mwabona mushyigikira abana. Erega mushobora no kubyumvikana, niyo inyana imwe akayiguha ugakora ibishoboka bikeya nawe biri mu bushobozi bwawe, ariko umukobwa ukamushyingira neza mu muco nyarwanda nk'uko tubyifuza. Ariko utagiye kuvuga ngo ugiye kumuremerera, umwana arara adasinziriye, umusore arara adasinziriye, rimwe na rimwe bakore n'ibidakoreka bitajyanye n'umuco wacu, kandi byose byaratewe nawe. Reka twubahe umuco wacu, umuco nyarwanda.
Jyewe ndabwira ababyeyi cyane, kuko ababyeyi rwose babaye ibisambo, babaye abacuruzi b'abakobwa babo. Tuba twirirwa tuvuga ngo ubucuruzi bw'abakobwa, ariko dore n'aha birahari twirirwa tureba buri munsi. Nibataza na miliyoni eshanu bagende babyihorere, kumva umukecuru kuri kuri ni urimo kuri kuvuga ibyo bintu ngo nibataza na miliyoni eshanu bagende bazishyire kuri konte kandi. Ibyo bintu turabyumva ngo ngamujyanire aho ngaho natazizana, ubuse uraba wunguze iki? Ariko si ibyo bintu nubikora, nyuma uzagenda ubwire abana ujye kubasura n'uburyarya bwinshi, abana inzara irimo irabarya kubera wowe, warangiza ukongera ukajya kubabwira ngo abana banjye nje kubasura, nje kubahemba, ntacyo wabafashije. Kuba umubyeyi ni aho ngaho tuzakubonera, tibwira ko tuzakubona yuko ngo wonkeje ngo mubyeyi aba afitiye umutima abana be, bafitiye urukundo abana be, bafitiye ishyaka abana be ko bagera ahantu runaka, umwana we yashyingirwa ku muntu akunda, ku muntu yishimiye, kandi akamufasha muri ibyo byose. Nta nubwo umufasha kugeza igihe usazi ugapfa ukava mu isi, umwana wawe ugomba kumwitangira kurusha uko we yakwitangira. Ibyo bintu binumvikane, umubyeyi agomba kwitangira umwana kurusha uko we yamwitangira, kuko uriya mwana yaravutse yisanga wa mubyaye, ntago yabigizemo uruhare, ariko wowe wabigizemo uruhare n'ubushake. Ndashaka umwana wo kurera, wowe wabigizemo ubushake. Uriya mwana yisanze avuka abona ari ku isi ari we wamubyaye, iyo utamubyara ntago aba ariho. Niyo mpamvu wowe ari wowe ufite inshingano ya mbere yo kumwitangira no kumwitaho no kumukorera ibisabwa byose. Umwana iyo dusanze yakennye tubirebera ku babyeyi be, kubera ko ni wowe wabiteye, wabigizemo uruhare kugira ngo abe ameze kuriya. Ariko warangiza none ukajya no gushaka kumukuramo ubutunzi mu gihe wakamushyigikiye mu rugo rwe, ntago twabireka ngo tubirebere aho ngaho. Niyo ntego y'iki kiganiro, tuganire, tutange ibitekerezo kuri iki kintu. Ibintu bigomba kurangira, abantu bakicara bagakosha, ariko ntukoshe mu buryo bwo kunaniza abantu. Urajya abana baba barahuye bagakundana, nta ruhare wabigizemo, ntuzi n'icyo yamukundiye. Rimwe na rimwe hari nawe ndeba akavuga ati hasi uriya mutindi umukundiye iki? Urukundo nyarwo ntago rugendera ku kintu runaka, wowe urimo urashyiramo imyumvire yawe. Ariko wowe ufite impamvu yamukunze, ashobora kumukundira imyemerere ye, ashobora kumukundira imyumvire ye. Ibyo by'amafaranga bikazaza nyuma, ibyo by'ubushobozi bikaza nyuma. Uriya muryango ukennye kuriya se, buriya se bazabona ibyo kurya abantu batanu kubera iki? Ariko Imana yarebye urwo rukundo hagati y'abo bantu, izabaha n'ibibatunga. Afite impamvu ifatika yatumye amukunda. Nubwo mwebwe muri abakire, bo bakaba ari abakire, ariko afite impamvu yamusunitse akamubwira ati ndagukunda, nawe akagira impamvu imubwira ati ndakwemereye. Tureke kubyivangamo, tureke gusenyera abana. Wewe wubatse urugo rwawe rurakomera, cyangwa se rwaranakunaniye, ariko we nawe afite uburenganzira bwo gukora urugo ashaka, unyuze mu nzira ashaka, ipfa kuba inyuze mu mucyo. Icyo utamushyigikiramo ahubwo ni ukuba yakishingira, kuko byica umuco wacu. Nk'umubyeyi ufite umuco nyarwanda, urimo gutoza abana b'umuco nyarwanda, wakabashyigikiye neza, ariko ntujye kwivanga mu rukundo rwabo. Nibo bazakundana, nibo bazabyarana, nibo baza kimwe cyose. Urashaka kumushyingira wa wundi ufite ubushobozi, ariko akazanamumerera nabi. Nibyo ngibyo ugendeyeho ntanabibona. Niyo mpamvu banyarwanda, banyarwandakazi, dushyigikira abana bacu,
bijyanye n'ubukwe, tureke kumva ko ahubwo hari icyo turi bubakuremo. Ya koresha imbaraga zawe ubone ibyawe, ariko ntiwumve ko umwana wawe ukajya ureba umukobwa ukumva ati uyu nguyu inka nari narazibuze nzakuramo eshanu. Ntabwo ari byo, ntabwo wakabaye utegura inka zo kuzamushyigikira agiye mu rwe, ukategura ubushobozi bwo kuzamushyigikira agiye mu rwe. Turabashimiye cyane, ibitekerezo byo biba ari byinshi, twavuga iminota myinshi kuri iyi ngingo, ariko muhindure imyumvire Abanyarwanda. Ntabwo tugomba kuba kuremerera abana twabyaye kandi ari twe twababyaye, ahubwo ni twebwe bo bagakwiye kuturemerera, tukagira umutwaro wo kubashyigikira, tukavunika kugira ngo tubashyigikire kurusha uko bo badushyigikira. Ndabashimiye cyane, ikiganiro cyo nagahoraho, naho ubutaha turabakunda cyane. Iyi ni Sano TV, ntugende udakoze subscribe, ntugende udakoze like, ntugende udakoze share, comment zo turazikeneye nyinshi cyane, kugira ngo tujye tubagezaho ibiganiro bifite ireme namwe mwagizemo uruhare. Naho ubutaha turabakunda.